ikaze mu makuru y'umuryango TV Rwanda. Uyu ni wa mwanya mba nkugezaho amakuru abagezweho ari gucicikana. Miss Rwanda irakomeje, yahereye i Rubavu, none ubu ngubu igeze i Musanze, yahereye mu ntara y'Uburengerazuba, ubu igeze mu ntara y'Amajyaruguru. I Musanze, mu ntara y'Amajyaruguru hamaze kumenyekana abakobwa batandatu bahagarariye intara y'Amajyaruguru. Ni inkuru iri ku gihe, ngiye kuza turangura, nkusaba gukora subscribe kugira ngo ujye uwa mbere mu makuru yacu tuba turi kukugezaho. Ni inkuru ifite umutwe ugira uti abakobwa batandatu batoranyijwe guserukira Amajyaruguru muri Miss Rwanda 2020. Ni inkuru ikomeza igira iti nyuma y'intara y'Uburengerazuba ijonjora ry'ibanze mu gushaka abakobwa bazavamo uzambikwa ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2020. Akomereje mu Majyaruguru y'u Rwanda ahatoranyijwe abakobwa batandatu. Iki gikorwa cyabereye muri La Palme Hotel kuri uyu wa gatandatu tariki ya 28 Ukuboza 2019 muri iyi ntara yegereye agace k'Ibirunga. Hiyandikishije abakobwa 75, muri bo 24 nibo bageze aho igikorwa cyabereye, mu gihe 14 hari bo banyuze imbere y'akanama nkemurampaka kahisemo batandatu bemerewe gukomeza mu kindi cyiciro. Aba bari b'uburanga bahataniye ikamba bizasimbura ni Mwiza Megan ufite iry'umwaka wa 2019. Mu bakatishije tike yo muri aka karere ka Musanze harimo Mukabashambo Fiona uvukana na Mushambo Kazi Jordan, nawe witabiriye Miss Rwanda 2018 agendeye ku itike y'intara y'Amajyepfo, na Mukanguije Rosine ufite ikamba rya Miss Agents muri 2018. Mu karere ka Musanze Miss Rwanda ihafite amateka kuko havuye abakobwa barimo Kabahenda Lisa Michelle wabaye Nyampinga w'umurage muri Miss Rwanda umwaka ushize, Teta Mugabo Ange, Gajuanita Munezero Adeline na Ishimwe Bera n'abandi. Aka gace ni nako kibarutse Umuhoza Sharifa wabaye Nyampinga wagize igikundiro kurusha abandi akanambikwa ikamba ry'igisonga cya kane muri Miss Rwanda 2016. Uko igikorwa cyagenze ku isaha ya saa moya n'igice, igikorwa cyo guhitamo abakobwa b'uburanga bazahagararira intara y'Amajyaruguru cyageze ku musozo. Batandatu nibo batoranyijwe biyongera ku bandi batandatu batoranyijwe mu karere ka Rubavu mu mpera z'icyumweru gishize. Amarira y'ibyishimo nyuma yo gutangazwa ko abakobwa batandatu bazakomeza mu kindi cyiciro. Abakobwa bakomeje bakiriye iyo nkuru neza, bagwana mu byano mu gihe abandi bihanganishanyaga nyuma yo kudahirwa n'amahirwe yo gukomeza. Hari bamwe byarenze basuka amarira y'ibyishimo. Umuhoza Dorine wahamagawe bwa mbere yagaragaje akanyamuneza birenze igipimo, birangira asutse amarira imbere y'abagize akanama nkemurampaka n'abagenzi be bari bahatanye. Amazina y'abakobwa batandatu b'ubwiza bazahagararira Amajyaruguru: uwa mbere ni Tumuhorane Belize nimero 16, uwa kabiri ni Mukabashambo Fiona yari afite nimero 8, uwa gatatu ni Mukanguije Rosine yari yambaye nimero 14, uwa kane ni Umubyeyi Natasha yari yambaye nimero 1, uwa gatanu ni Huruje ni Melissa yari yambaye nimero 9, naho uwa gatandatu ni Umuhoza Dorine yari yambaye nimero 3. Bagiye gutangazwa ku isaha y'isamoya y'iminota 15, nyuma y'iminota isaga 17 abagize akanama nkemurampaka biherereye bahamagaye abakobwa bose. Hakurikiye icyiciro cyo gutangaza abakurikiyeho. Abakobwa benshi baje batikira. Abakobwa 14 bose banyuze imbere y'akanama nkemurampaka bari bahuriye ku kintu kimwe cyo kuba bagaragaje ubwoba bwinshi ndetse kuza batiteguye bigatuma badasobanura imishinga yabo uko byagakwiye. Hafi ya bose wabonaga bafite igishyika ku buryo uwitwa Urujeni Melissa we yageze imbere y'akanama nkemurampaka asabwa kubanza gusubira mu rwambariro akabanza kwitegura neza. Ku isaha y'isaa 12:50 abakobwa 14 bose bagombaga kunyura imbere y'akanama nkemurampaka basoje. Abakagize bagiye kwiherera bateranya amanota mbere
mbere yo gutangaza abakobwa b'uburanga bakomeje mu kindi cyiciro ku isaha ya 12:39 Mukangije Rosine ureshya na metero imwe na santimetero 70 akagira ibiro 61 na nimero 14 niwe wa nyuma wanyuze imbere y'abagize akanama nkemurampaka yavuze ko bashaka kuba nyampinga bitewe n'icyizere yifitiye ati icyo nashyizeho umutima wanjye n'umushinga wanjye ugamije guteza imbere kwikorera by'umwihariko mu rubyiruko nafasha abakiri bato kwikorera ku buryo bakwiteza imbere. Mukangije wambitswe ikamba rya Miss Elegance Rwanda 2018 Miss Mutesi Jolly yamubajije icyo yarikoresheje asubiza ati nagiriwe icyizere kuko natanze umushinga wo guteza imbere abana bo ku mihanda nagiye Kimironko mpura n'umuryango ufite ikibazo cy'abana batiga nafatanyije n'ubuyobozi tubasabira ko bashyirwa mu cyiciro cya mbere natwe tubaha 120,000 ku isaha ya 12:29 tumuhorane Belize ureshya na metero imwe na santimetero 71 n'ibiro 63 na kimwe wambaye nimero 13 yavuze ko azita ku kibazo cy'abana baterwa inda zitateguwe ati nabaha inshuti n'abana nkajya mbaganiriza cyane kuko bashobora gufunguka bakavuga najya ntanga inama nkoresheje imbuga nkoranyambaga na televiziyo y'u Rwanda nkagera kuri benshi. Niwe mukobwa wa mbere wavuze mu rurimi rw'Icyongereza yabajijwe icyo ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bivuze kuri we. Miss Mutesi Jolly yamusabye gukoresha ururimi yiyumvamo ahita yongera kuvuga mu Kinyarwanda. Mike Karangwa Heverine Humurerwa na Miss Jolly baracyayoboye akanama nkemurampaka mu ijonjora rya Miss Rwanda 2020.